zero puno wakini zeze zenguruka duhuza umuneza kurubu ni neza ubuzima ni neza nzaza mu gihe na uzaza zaza ngobona nkabazanga nutanga nzagufata nka kongo nzagufata nka kongo tomanyira simanyira henaga mzi ni koko manzi ni koso manyica bagaranze jya kuba kwa kutoka saa 12 zo kumacha siku manyi de ya kika nabyini bayikazi mwese ho mudukurikira mpere hirya no hino kwisi abantu muherereye inyuma y'igihugu cy'u Rwanda ndavuga diaspora ndabashuje cyane ariko by'umwihariko burya ijya kurisha nyine bahere ku rugo nasuje n'abantu cyane muri hererano Kigali by'igihugu cyose muri rusange abantu muherereye muri Aziya nabashuje cyane abantu muherereye Europe nabasuhuje inshuti zacu ziri ku mugabane wa Amerika abe amajyaruguru cyangwa amajyepfo nabasuhuje cyane inshuti zacu kadasohoka muri TV yongeye kugaruka uyu munsi n'ubundi nk'ibisanzwe umubonye umuntu kuri kamera zacu aba ari umuntu cyangwa byakundira ngo rigiye gushira kuko abafite byinshi yababwira asiri tubonaza nyuma umunsi noneho we ku buryo muzi n'uburyo aganiriza abantu n'umusirikare iya ni ikaze narabuvuga ntabwo biba byoroshye nk'abantu reka nguha ikaze Ruganzu ya man urakomeye neza ubu si ubu niyakiro ngengwa ya Rugani Gizabo zatangiye zera ziraho niko zitora uruhumbo tayara komeza kunywa bakomeza bamuhata kiri nkonda eba muhurwunge bamuho mwiko bamuhumunwa wo kuvuza induru urwaye imyatagerere mivunde rebizi zeri zera ziziritse zarize zengeze zinzi zenguruka zishyiraho bune ukamwe kabiri gatatu kane aka kane nagasigiye imvune rebi yi drip muzure se gahunda nuko rya nyiri nzuri he mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze zera Chakos. Odi, n'abantu basanye ibitabo cyane kuko baroganzu bamye bakuba mu iki gihugu. Uyo mvaje ni umunsi noneho nawe. Reka twibarukire njyari imyambarire mbonikanira kwibaza byinshi. Nyuma y'imiririmbire iyi myambarire rero se noneho nayo ni imyambarire nayo ni ibindi bintu bindi. Twagiye agakweto. Agakweto nakubwiye ngo udafite mitori si wakambara. Ntawe udafite ubwishingizi. Iyo kare agakweto atinda ishiga ry'inyuma. Ni ishiga ry'inyuma. Inyuma. Havuyemo mwe twashira. Ubu ngubu nambaye kino cyangwa nasi nambare kano gakweto. Byaba byapfuye. Aba kabaye. Kubeshera iki se? None se ipantaro yo urayibona? Ipantaro uno utazi ubutaka bw'igorogota ubundi mwe mwahigereye. Turo dusaraba n'iki dore? Urukweto ishiga ry'inyuma. Ipantaro ubutaka bw'igorogota. Mana yanjye. Ntago ubona? To. Arije byo bisombye bibambanye na Yesu. Yesu se ntago umubona. Mbabarira. Ntago umubona. Ariko se behurira hehe n'imiririmbire yanyu iganje mu strength zidasanzwe ariko noneho byagera no kumyambarire mukumva nayo ikwiye kugira amazina afite ukundi buntu kwa yagomba kwameza behurira hehe ibyo ni ibintu biba biri muri mind zacu uburyo ushobora gutegura akitegura n'iki ukatuvuga icyo akoze uyu munsi ngo ndakomeza gutya bitewe n'uburyo haramutse kwenyegeza byose ni ukuvanura kubikora mu bugeni n'ubugeni kabisa nk'uko ubizi ko abaraperi mani twisangira sibizi ndashona kabisa sasa Ruganzu by the way nizere ko muri rukari kingi n'abasigaye bameze neza shabaho ngo bameze fresh tu ubwo nizere ko Ruganzu amaze kumenya cyane guturuka muri rukari gang mu minsi yashize hari indirimbo iri gutrendinga cyane ku mbuga nkoranyambaga zose isanzwe icuruzwaho imiziki kuri platform zicuruzwaho imiziki yose ubwo ngubwo abantu bamaze kwimenya ni kugisi ni proje ndende cyangwa se nakwita ngari mwakoranye na Sky 2 bigenze bite ku buryo nyine mu proje Sky 2 mu zihuriyemo Ruganzu byaje bite ni ibiki wowe na Sky 2 ari nibindi mu gitetse mu gikoni Sky 2 no muvandimwe mukuru mwana muvandimwe peace muhungu wanjye Sky 2 ni big bro man dufitanye ibintu byinshi cyane muhungu murabizi twakoranye zera naramushimira cyane ku bintu byose twacanyemo tugeraho dutegura indi boro ku muhungu wanjye dev gisi boy si what I'm saying my nigga nawe ndamushimira byatari wateguye iyo boro ya gisi aradufata twese agenda yegeranya abahungu nawe kandi warayibonye ko selection yiwe mwana yatoranyije abahungu babizi bose ndabeshya se niko biri Sky 2 rwose we mwihorere mushyire ku ruhande kuko ni umuhungu ukomeye cyane kuri njyewe nyuma ngo nawe na byinshi muvuga nyuma y'i proje ubwo nizere ko niba ari umuvandimwe mukuru byo byakunda dufitanye ibindi byinshi cyane nako proje zacya mu cyongo abakunzi banyu ngo abawe Ruganzu ndetse n'aba Sky 2 bakwizera ko ari byinshi bikiri inyuma mugiye kubategurira byinshi cyane kabisa wadukopeza yes ndabemye ndabemye ngiye none se wambabari uzahika n'umwicisha urugo oya ndabyanze
Ngubu nizere ko abantu bari gukurikira muri TV. Ahubwo se gisi barimo barayireba sha bahungu bawe. Mumbabarire mumbwize ukuri mumbwire ngo kakantu mwakabonye. Bibutse bakabonye. Gisi imbere imbere muri beauty mize abana bato muri he. Fata mudu muri muri vibes abasaza bane muri he. Ninje wavuzweho cyane, ninje waruza amajwi n'ama beats cyane. Krrr, pa pa pa. Cyakoza mbabarira. Gisi genda bayirebe kuri Sky to Timothy. Eh, gisi remix. Yaman. Gisi remix. Ewan. Urese zo proje uri kumwe n'abandi bantu ba futuring. Nka Ruganzu no ku giti cyewe ahagaze gute abakunzi ba Ruganzu bamwitege mu yishusho we ku giti cyewe ama futuring wenda bagiye ku Rwanda. Ubu ngubu mfite ikintu bita white dent. White dent. White dent. Niba ugira umuzigo uje kuba borosa. Abasaba ngo bazongera kubona imirongo mwana. Ka korogate. Bita akazi ko bita white dent. Bobira byo bugura bise. Ndarode se ariko. Aje gusanga batakimborosa. Cyakoze. Uhitamo kubaha umuti w'amenyo. White dent. Ndarode se uretse iyo white dent wenda cyangwa kuza kugaruka kugisha iza kugira hanze kugira ngo abantu bayibone. Iraza kuba akenshi bakunda kugira ubutumwa bamutanga hanze ahangaha muri sosiyete. White dent ni bande bagiye kozwa amenyo bagiye gushira ubwo ngo mbwira white dent sugire ngo ni indirimbo yitwa white dent na gasirenga nyishyizemo kugira ngo umve ubwo buryo izayine ntago byumva ubwo atwa indirimbo ye bayita biteye ubwoba eh biteye ubwoba bayihorera bayihorera abantu bayiteye nko mu gikinga n'iki cyangwa mu kwa munani no mu kwa munani munani kabisa kuko urabona nayo bina bari danje ntago byoroshye ntago byoroshye kabisa ariko n'abantu dukargenge Gargangs supporters bigezeho wundi Gargangs mwana turi papa tukani mama ubwo twese buri mungu wese abarwana mwana abarwana kabisa dore tese ubona na Kentus ariko bisobanuye ko supporter sinaba hari mwana babonetse babonetse bya bari fresh ariko nubundi ubona ko ibikorwa biba birimo biragenda mwana ubwo nabo dufite bro mukomo nari ko wendi yo producer nkaho itinzemo biraza kuba abakunzi banyo bibona rimwe amajwi na full package Niyo mpamvu nyine nandi kwitinza tu. Niyo mpamvu uri kwitinza. Kwitinza. Byanga byakunda burya. Ifunguro ritinze mu gikoni riza riryoheye abantu. Ntabwo bizi se. None se. Ni akabuto. Ubundi uko ugunda kubwiye ngo meze nk'uwicaye muri Eden. Ubundi se ubu ngubu ntabwo ubona ko nicaye muri Eden umwana. Nakena gute. Nsigaye nisomerayo biriya buri munsi. Dore ni iki. Muri Zaburi 23 Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Nakena gute nambaye ubucyako. Mbabaruwe mbwiza ukuri. Mbabaruwe mbwiza ukuri. Nakena ute koko. Nawe nde iyo babitonze kuza kirwagaze neza magaze fresh ariko dukomeje kuri iyo kintu cyo kuba wenda munameze neza muri rukari genge izo projects ziri hanze umuntu ubu uri bwo kuba kubafasha gutunganya ibyo biribwa byanyu cyangwa se iyo biziki yanyu e producers producer no mongo Shout out to mwana AOB AOB ngira mu ramuzi AOB ni ukomeje nundi kuba uri kudukubira mwana ku gikono muhongo arateka mwana no muhongo no mukwiga ariko buri ya kenshi ukanga ni mu rugo muri TV wenda tuzajya nwa tunaganira kuri yo project nshyashya ninge nakunze agatazirano ka white dent abantu bagiye gufashwa ku mucyamukanwa na kuntu ugiye kuba ukubisa akantu kamatsika abantu kugira ngo nubundi isoko ariko buriya buri kintu gitegereje ni ikiba kizwi cyane uzi ko twayibitse iyo proje iyo proje iracyera nko kuntu twayishaga amafaranga mu gakese tukagata abantu uzi uragira ngo nkataburure mwana ugiragira ngo nkataburure ndabyanze biba ari byiza kuko nubundi abari abakunzi bagiye kwitegereza bigatuma rero nubundi ugize icyo ubereka Tukoze reka mbakubitira agakaraso wenda babanza bumve ni iki. Yatarise. Wowe ubaza biteye ubwoba mwana. Twagiye. Ngo mvuze wo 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 wo. Reka nana bo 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 bo. Nje mbona biza bikabakanga bikabacanga mu kikanga. Biteye ubwoba bwoba bwoba biteye ubwoba. Biteye ubwoba. Nanjye ndikanga. Ubwo suka ntabwo byubwoba. Oya wikwikanga tukiri kumwe wikanga nagiye. Izina ry'Imana. Ariko se ibi ngibi bijyana cyane cyane kuko abantu bamaze kumenya Rukari Gangs by'umwihariko bakunzi bawe Ruganzu turi kumwe uyu munsi n'abari tuzabakira ikintu cya Siringo bamaze kumenya ko
hari benshi bitiraga ibyo bintu ariko bamaze kugaragara ko bakubiswe inshuro ntanu. Izi idee z'amasenga menshi atandukanye ari na ari tugiye kongera kudukorera bakaduhereza, nyine ndashobora kuza no kunyihera amasenga agenderano y'umwaka turimo tugize imikino cya kabiri cyawo. Agasenga k'uyu mwaka njye nifite ni kuri komine. Kuri komine? Kuri komine se ntabwo habona. Gute kuri komine? Komine ni uko niyicariye. Ubundi ubu ngubu ibintu dore na kameramani buriya bakubwira kameramani uburyo ari kundeba. Ariko mu gatuma ngo kuri komine afunzemo neza. Dore akamwenya ari kunsekera. Mbifurije kuzabona kameramani udukame. Kuri komine yasetse. Kuri komine nari guseka. Nari ngo mbivuge ikibazo. Izi bitekerezo cyangwa se ibitekerezo ayo mayidi ava hehe kugira ngo umuntu akore n'izo serivisi zimeze gutyo. Kandi zinagenda zinafatiye n'abantu benshi usanga abantu barazikoresheje. Ubu tuvuze kuri komine aka kanya. Nshobora gutera intambwe imwe zitarenze 20 mu bantu batangiye kwikoresha guturuka kuri mwebwe. Ibyo bitekerezo bibahe ubuntu. Nka ni ibintu umuntu ureba ukavuga ati se ngubu. Wangu umuhungu yadukubise wa bagahe. Wa bagahe papa wanjye. Na bagine. Birazi irafata. Gute se njye navuga ati wenda ngiye kuri komine mwana. Kuri komine ntabwo habona. Kuri komine. Ashobora kumbaza ati wenda umuhungu se yemeze gute mwe iminsi mwana ko mbona wakonje waraburije. Ahita ngubwira ati kuri komine naratse mwana nuko utabibonaga. Nari impishe. Donc no kuva bigenda n'ubugeni buri situation yose ko ushobora ko wayikoramo strength. Uhanze ugiye ikintu cyahatari. Uhanze ni ikintu cyahatari cyane. Uru rugamba rero kurwana muri uyu mwaka bari projet zimaze kujya hanze. Uyu mwaka uri yifuza ko Ruganzu gusiga hehe gusiga kuki muri uyu mwaka 2021 ibikorwa amaze gukora kugisiga gusiga hari abiteye ubwoba mu kwamuna turayibona. Ujye ndu mwaka yifuza ko usiga izina Ruganzu riri kuri rwego mu kinyarwanda nga riri hejuru bro riri hejuru kabisa nkuko bimbajije kabisa nenda kugira ati riri hejuru up biraca mu zihe nzira rero inzira zicamo se ntago bizi ubundi no kuba nicaye imbere y'iri kamera niyo nzira kabaye mwana. Ariko abantu babiri byamara ari benshi ariko wese kiri nyibona n'ubwamara ibigomuka none se oya kamera ndira kamera na ubanze cumbira kamera bire yahari iri kureba ya kamera iri kureba mu gatuza kanje nimwe muzimeze neza muri iki gihugu. Sasa ngo nabayicaye imbere mwumva ko bameze nyine n'ubu za Ruganzu kabisa uyu mwaka urifuza ko uzasiga uri hejuru kabisa ariko nanone Ruganzu abantu benshi muziki baragukora ariko bafite intumbero zitandukanye. Aha hari abasanzwe umuziki nawe urimo kugeza kuri ubu ngubu. Hari impamvu nyamukuru yatumye winjira mu muziki n'icyo ushaka kuwukoramo. Si utari igihe umuntu avuga ati ngenje mu muziki kubera ko mfite impano numva. Cyangwa se ngo bagenzi banjye ngo bahe. Cyangwa bagenzi banjye. Ariko stili wowe wamaze kwinjira mu muziki. Sinyikubaza ibibazo bimeze gutya. Ahubwo hari ikintu ubona akabona ko hari explore yawe ushobora kuba yazamo. Explore yawe hari ibyo ubona bitakozwe uje gukora cyangwa hari itafari wowe ushobora kuba washyiraho cyane cyane nk'abarapi bo mu Rwanda. Ikintu cyo ushobora kubaza niba uri waza kugisoma muri ubu buryo. Kwagura imbibi ubona ko. Ku buryo hip hop cyangwa se. Nyarwanda. Ku rundi rwego. Ubona ko ikintu kijyanye n'abakorobo abantu bakora bo n'abandi banzi baturutse hanze. Ba stari wese waganire nta ndumva ati sarikodi wenda yanabyanze nabandi barabyanze ngo rapo se gukorana kuri rapo n'undi gufungura amarembo kwa uko wakorana kuri rapo n'undi muhanga cyari cyanzwe cyangwa indi nzira wenda ubona byaca bwo kubona wasohotse kaba wagira nk'icyo nka projet ukora hanze y'igihugu doga no kugira ngo n'undi rap nyarwanda bibamenyekana ku Rwanda mpuzamahanga kubera iki bifungiye mangana nawe ubona ko umuziki wawe mu Rwanda ugiye kuzwe gukorera bikaba byarangira cyangwa ari intumbero. Ari n'indi proje mfite ku nayo yagirira akamaro umuziki wacu mwana. Mfite na proje iri big nayo ya danje n'abahungu bita Dog Boys bo muri Zambia. Nje n'abastar abahungu banyira mbura n'abaza benshi. Dog Boys. Bawe tuzaza tuyikubite nayo kandi urabizi ntabwo bizakubitira hehe Zambia bizakubitira mu gihugu cyacu. Ni umuhungu uzaba uri kugenda ahindura andi mateka. Ndabeshya se. Ubona kuvuga ngo wowe reka umuziki wawe ufate ntabwo uri loko. Ntabwo uri loko muri national hip hop. Ehe wana. Uturuka kuri Ruganzu. Ku cyaro. Cyase. Ruganzu hari ikibazo twari dukwiye mu kanya nakibarije ariko mpita nyibarizamo ikindi. Wowe nyine
impindura matwara za ba Ruganza riga rwego wabihakana wagira ute Ruganzu mwene wanyu namuzi ako sibwo nimba umuntu ashaka bakunda truck zingahe bwana sivuge mfite truck nyinshi pe ariko mba kubise kazira karabakomaguye nje kugisi nje kuri biteye ubwoba ubwo none bizakurikira bimeze gute babara urubwizi kuri nenza nkubwirizo from bavuga ati ngo nibuka amateka menshi abanze uvuge ka nikayo nyine we wumve kaka gusa mubwinyi gute yaka ngo nibuka amateka menshi niruka manuka minduka nsoma ruka cyakagwese guseka yibuka ishoka yagabi yibona makaba iteri makaba nkwa masaka avuka ho biti masaka yambwiye kakunda gutwika imyaka yagita amateka so gukeka baranibuka ati yahene burgira haka bamuha umutaka toroka rika hasigara bwa bukene ngo ninduganje ngo nicyaka baramuzi so gukeka bagatwara kadage zitagira iwabo zikora ibitano nk'ibyane tapenda abahungu muvuza amapenda pam bongeres karabaye ko bongeres ayengire muzaka bongeres si byose mbabangi bongere twagiye bongere uyu munsi ngira ashaka abantu bakini zero puno bakini zezeze nguruka duhuza umuneza kuri ubu ni neza ubuzima ni neza nzaza mu gihe na uzaza uzaza ngobona nka bazangana utanganza gufata nka kongo nza gufata nka kongo tomanyira simanyira hena gamza ni koko manza ni koko simanyica bagaranze jya kuba kwa kutoka saa 12 za kumacha siku manyi de ya babarira Aje Ruganzo. Yaman. Ibintu shaka kora baraperi. Numba taru. Gahunda no kwa Bruce. Huni ni ka Dragon ni kaje kuba Bruce shobuye. Ni ka Dragon ni bro. Iki kibuga gukinjira mu shaka kwa rufite. Ari fiti fiti n'abahungu. Iki kibuga kiranyira. Na fiti na na fiti n'abahungu. Numba si mirongo iza kubaza ko ufite akuntu. Babarira. Shaka kubikira imbere. Nese siyo mpamvu nayo nsigenje ndana kantu nkaka ngaka. Ahana ya. Akantu nkaka ngaka kaba kaba cha mana jagasa. Kaya mani nizire kaya yakafati. Kamera mani sa mareba. Kamera mani na heko ya jemu mito tunzama boros. Kamera mani. Ya, ichi nicho jari chibikoze kuraj chana. Kuko niba aru mnukundu muziki ya kifuza kuri Ruganzu lirimu. Ya kifuza kuri Ruganzu stage. Ese, ibibihe bya corona turimo ingaruka byabagizeho utekereza ko mu minsi biba birangiye esheke muraza kuyimara mu gutu guhura n'abakunzi bawe hazaka hazaka genda kubwira ngo niyo ndyamye ari nibimamagara imbipa nkayibwira ati mbabarira umuhungu byari nanyita umuhungu nago yawe umukobwa wakira bari abantu bose gusora umukobwa yakwakira bari abantu bose n'umuhungu mwana wipevera abantu nka bariya bose tuzahashumika ihora imbipe mbwira ati bimeze gute Ruganzu nkayibwira ati mbabarira wakenuwe nzaza umunsi corona yavuyemo gusa ubwo arena nago mvuga ukuntu mba nyikitira nyibwira ati mbabarira kuri wowe urashaka randevu ya mbere n'abakunzi ba Ruganzu ni muri arena gusa ubwo nago Wodi kintu cy'ambere tubane kuri YouTube. Ah no. Tubane kuri YouTube muri bino bihe bya corona. Ehwana, tubane kuri YouTube nitumara nituva muri corona. Sho zamamagara kushaka. Abwira ati uranshaka naye niyo sa kuzambira tuze nkuririmbere kuri Saramanje uri kwiriya nge. Nubundi ngagare nge se tugishaka kuvugana n'abantu bakene. Mbabane. Yego bangu mukunzi wagira ubu ngubu. Mubane kuri YouTube channel asundi ni yibabwire byibutse n'abantu YouTube channel yanje ni Rukargeng. Rukargeng niho ubari kwa 250. Rukargeng 250. Ubane na Ruganzu muri ibi comment yawe mwarakije. Ama comments mention. Bakore like, basharing ibishoboka, subscribe bazikore. Ubundi kizaba cyose. Hashe. Kizaba cyose. Corona nivamo. Tuhashumike mwe. Yemere gutanga ubutumire kwa Ruganzu. Buri no kuvuga ngo buri se bababwiye muzabirire dore ngiye oya bagomba kubimenya bagomba kubimenya kuri Instagram ni Ruganzu Baptist wo nyinjira inbox mbira ati rugabe meze gute Ruganzu Baptist eh Ruganzu Baptist Batista buri ni Batista ariko ni Baptist to umuhungu mwizanye se nago byimpa aga bashuri yapfusa ndabyenda ewan ugomba kukanyurusha mbabarira ubundi ubwo cyane cyane nkuko twatangiye tubwira abantu ku kiganiro cyo kimeze kabaye kabaye ubu ngunda harara mwana tubashimire cyane rero uyu mukore subscribe mukore share ndetse munakore comment kugira ngo mutubwire uwo mwifuza ko tuzabazanira ubutaha ngaha wifuza ko tuganira nawe nyine utwandikire muri comment turaza kubibona ukomeze kugira imagarike n'ubugingo mere hirya no hino hose kwisi twabaye ku bwanyu